What's up, ladies and gentlemen? It's your man coming, Joshua. Can you tell me your soul, aka Babyface? Mwakazane za mwende Josh challenge. Mwibusa nyamu nekani uta ujuchi kwa nino challenge kulike situ wanyamu ya kuri YouTube channel ya njaliyo B Media TV. Nungu wakandia mwende the Josh challenge. Zitazi zazo usako kanyo wakura subscribe. Yaman! Ha! Mungu mshiza na wako le challenge yere chiranye no numuhungu tera undi muhungu ivi numukobwa utera undi mukobwa ivi so narayikoze abantu baravuga ngo Joshua uburyo wabisobanuye ngo ntaga ariko bimeze ngo nago umuhungu yari gutereta undi muhungu mugenzi we ngo aza muri make avuga gutya ngo arabanza kamutera imitoma nkuko umuhungu yayitera undi mukobwa urugero ndagukunda ese twasohokeye angana nkuko nyina bigenza ku mukobwa ndamubwira rero wibeshe kuko abahungu banera imitoma ni benshi cyane urugero nk'uyu nguyu King James ngo ngwiki ndagukunda ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivukamo gusa kuri King James wensa nkaho mu by'ukuri nshidikanya sinzi niba ukunda challenge nkora cyangwa ukunda njye mwenyewe nyine tu ibyo ntukabishidikanyeho umundi iki rero indoro yawe inkoraho nashikira nje sinkukunda King James sinjya nanabitekereza nyamaruke wibuka ukuntu washurira ubabaye kandi ushavuye untaba urukundo mase ndarukuha mana yanjye kweri niba naranabikubwiye ese ubwo waba ufite basi amatsiko nkubwira impamvu yabineraga kugira ngo mbikubwire gutyo ngaho mbwira ese wari kiniraga nari ikiniraga rwose King James uwo si uwa mbere uzi urebe uwa kabiri noneho waneraga imitoma Tom Close ngo ngwiki kugira ngo bigende bite Tom Close ngo ngwiki uwa gatatu rero sasa The Ben ngo ngwiki wowe watewe n'iki no kunyanga bikageraho nyibutsa twakundanye ryari The Ben ibuka dukundana tugendana bambi abatubona bose bagakoma yombi habyo nibuka rwose niki niki kigutera kwibagirwa kikagutera kutanyumva uretse utanze no kuvuga menshi The Ben mu by'ukuri ikintu nibuka neza nuko wancumbikiye mva mu cyaro urancumbikira ntabwo rewe twakundanaga nyuma yawo waje kunyirukana umbwira utya ukwiriye kumbisa ukama amahoro atora gatotsiye ndangije ndigendera none kandi waranyirukanye wambwiye kuzabusa nanjye ndatekereza ngo uzabusa uravugisha ukuri ko nakubwiye ko nzaza niba mbeshe imana imane uwo ni uwa kangahe tujye kuwa kane sasa Christopher mu by'ukuri hari abantu bajya bavuga ngo nta muhungu ushobora gukundana n'undi muhungu mugenzi we cyangwa umukobwa ngo akundane n'undi mukobwa mugenzi we ese Christopher ndagira ngo mbanze mubwire neza ubu ngubu mwanjye nka Joshua mu by'ukuri ndamutse nkubwiye ngo dukundane tunakore n'icyo gikwe mu by'ukuri wabyemera uravugisha ukuri kweri imbere y'Imana imbere y'abantu iri ni isezerano ritavaho mako ni kwesha ko urumva ibintu Christopher avuze ngo ndamutse ngo mubwiye ngo dukundane ngo ahise abyemera ko kanya da wanyuma Bruce Melody narindi mu cyumba barambwiye ngo uranshaka ese uranshakira iki
mutizichi second mutizichi divisi ndi munyu munu kwera arashaka ko mutizichi Bruce Melody nje ndigende mu byukuri nje nago nago tizi yaje byo bintu nago nigeze nanabikora mu kajina na Yesu nzakukubita ikinyafa toka